Ubuzima bw'umuturage uciritse muri Amerika waba umeze gute? Ese ubaye uri muri icyo cyiciro ushobora kubona ibyo kurya by'ubuntu muri United States of America? Ni gute umuntu yabona food stamps muri USA? Ese ni bande babyemerewe? Ese hari umurongo mfatizo, inkomoko y'amafaranga cyangwa se imipaka y'umushahara ntarengwa ugomba kuba utarenza? Niba wajyaga wibaza uko wabona ibyo kurya by'ubuntu ubaye uhereye muri United States of America, iki kiganiro kiraza kubigufasha kikwereke kuba eligible kugira ngo uhabwe iyo access icyo usaba. Niba uri mushyashya kuri channel yacu, kanda subscribe kugira ngo ujyane natwe mu biganiro byose, cyane cyane bitanga amakuru ajyanye n'ubuzima, imirimo ndetse n'ubufasha ushobora kubona ubaye uri hirya no hino ku isi. Mu kiganiro cy'uyu munsi turi bwibande kuri SNAP benefit, ariyo bita food stamp. Iyi ni access iguha uburenganzira bwo kuba wabona ibyo kurya muri supermarket n'ahandi bacururiza ibyo kurya for free. Ndaza kukubwira ibintu bitatu by'ingenzi ugomba kuba wujuje kugira ngo uhabwe SNAP benefit. Duhereye ku cyambere, hari income limit. Uyu ni umushahara fatizo. Kugira ngo ube eligible, kugira ngo ubashe kuba wahabwa ino food stamp, US Department of Agriculture niyo igena cyangwa se niyo yashyizeho urwego ntarengwa rw'umushahara kugira ngo umuntu abe yabasha kugaininga iyo income. First of all, hari gross income limit. Uyu ni umushahara wose muri rusange batakwema ikindi kintu. Hakaba na net income. Uyu ni wa mushahara usigarana nyuma yo gukuramo wenda nk'ubwishyu bw'inzu, rent, children care ndetse n'ibindi. Ibi byose birakorwa muri leta zigera kuri 48 zo hagati, uretse Alaska, Hawaii ndetse n'ibirwa runaka. Gross income ntigomba kurenza byibuze 130% by'umurongo wa Federal Poverty Level FPL. Naho net income igomba kuguma munsi y'100% ya FPL, Federal Poverty Level. Hano ndaza kuguha urugero rugufasha kubyumva neza. Duhereye muri mwaka turimo, umuntu umwe kugira ngo abashe kubona ino credit imwemerera kuba yabona ibyo kurya, gross salary ye igomba kuba itarengeje 1632. Iyo ni gross. Naho net yo ikaba itarengeje 2225. Aho ni ku kwezi. Ku bantu babiri, gross ntigomba kuba irengeje 200,215. Net ntigomba kuba irengeje 1,800. Ku bantu batatu ni 2,798 gross. Net 2,152. Ku bantu bane, gross salary binjiza buri kwezi ntigomba kuba irenze 3,380. Naho net ntigomba kuba irengeje 2,600. Iyi ngiyi nayo igenda yiyongera bitewe n'abantu muri kumwe muri family cyangwa se mubana mu rugo. Ikindi kintu kigenderwaho kugira ngo ubashe kubona ino food stamp, hari icyo bita resources, ya mitungo ifatika cyangwa se asset. Hano ugomba kuba ufite imitungo iri munsi y'umupaka runaka wagennye. Muri rusange, urugero nk'amafaranga ufite kuri konti zawe zitandukanye, imodoka utunze, imitungo itimukanwa, mbese ibintu byose bishobora kubarwa mu mafaranga. Ikindi, kuba ufite ubwenegihugu, citizenship cyangwa se immigration status. Abimukira benshi bari muri United States of America ntago bemerewe kwinjira muri no system, keretse nk'abari mu byiciro bito bito byemerewe n'amategeko. Kugira ngo winjire muri no system ugomba kuba uri US citizen cyangwa uri mu bimukira bemewe. Kugira ngo ube uri eligible cyangwa se wemererwe kubona buno bufasha, bigenwa ahanini n'umusaruro winjiza ku kwezi, gross wage yawe ya every month. Icyo bakora bakarikira net income yawe, bakagenda bakuraho rent, urugero nk'inzu ukodesha, child care n'ibindi bitewe na buri state. Ntago buri state ziba zifite amategeko ameze kimwe na yindi state. Iyo ubona nawo umurongo wawe uri kugenda ujya munsi y'ubukene,
icyo ukora wuzuza form yo kuba wahabwa ubufasha, ukuzuza SNAP benefit. Icyo ukora wuzuza form ukabikora neza kandi ugashyiraho amakuru y'ukuri. Igikurikiraho ushobora guhamagarwa kuri phone ugahabwa interview, cyangwa se bakaguhamagara bagira ngo wemeze ko amakuru watanze ari ay'ukuri. After y'ibyo byose bafata umwanzuro bakemeza niba ushobora guhabwa food stamp cyangwa se bakabyanga. Iyo byemejwe bagufasha kuba wagera kuri step ikurikira kugeza kuri card bita EBT. Iyi card bita EBT card ihabwa umuntu wese wemerewe kuba yabona ubwo bufasha. Uba wemerewe ko wayikoresha mu mazu yose acuruza ibiribwa, supermarket n'ubundi bushop buraho ushobora kuguha ibyo kurya bya buri munsi. Ushobora kwibaza uti se mu gihe mbaye eligible nangaye ku kwezi nshobora kubona? Umuntu umwe ashobora kubona maximum $290 buri kwezi, mu gihe abantu babiri bashobora kubona $539. Gusa amafaranga hano muhabwa agenda agabanuka cyangwa se azamuka bitewe n'umubare w'abantu ndetse na income binjiza buri kwezi. Nk'abantu batatu bashobora kubona $766, abantu bane bashobora kubona $975, mu gihe abantu batanu bashobora kubona byibuze $1,000 n'$150, abantu 8 bashobora kubona $1,000 na $756. Iyo hari umuntu urenzeho kongerwaho $220 kuri buri muntu. Gusa ahangaha icyo nakubwira nuko abantu bake ari wabona maximum benefit, kuko abenshi bahabwa make bitewe nuko baba bafite n'ubundi net income isa nkaho iri hejuru isatira ibipimo ntarengwa. Mu gihe uramutse winjiye muri no system wemejwe, ugomba kongera kuzajya ukora isuzuma buri mwaka, recertification. Rimwe na rimwe hari igihe biba ngombwa mu mezi 6, ariko akenshi aba ari 12. Iyo umushahara wawe wiyongereyeho hejuru $125 ku kwezi, ugomba guhita ubimenyesha agency. Kubeshya cyangwa kwanga gutangira amakuru ku gihe bishobora kuzaguteza ibibazo bikomeye mu gihe kiri imbere, igihe uzaba ukeneye koko bwabufasha bwa nyabwo ukaba utabubona bitewe nuko wigeze kubeshya mu gihe cyahise cyangwa se hari amakuru wimanye. Icyo nakubwira kuri no food stamp nuko ari program uba wemerewe. Iyo wujuje ibisabwa nta cyaha uri gukora, nta muntu uri kwiba, ni ikintu uba wemerewe n'amategeko. Gusa ino card uhabwa nubwo ibiriho amafaranga runaka, hari ibintu butemerewe kuguramo, hari n'ibyo wemerewe kuguramo. Urugero nk'amafaranga ufite kuri ino card wemerewe kuguramo ibiribwa byose wategura mu rugo. Urugero umuceri, ibirayi, imboga, inyama, amavuta, amagi, juice, imbuto n'ibindi bikoresho byagufasha gutegura amafunguro yawe yo mu rugo. Ariko ku rundi ruhande hari ibintu utemerewe gukoresha n'amafaranga. Urugero nko kuguramo inzoga, wine, beer, liquor n'ibindi bisindisha, itabi, amasigara, vaping. Mbese ibikoresho byose bidafitanye isano n'ibiribwa ntabwo wemerewe ko wabikoresha n'amafaranga. Ntabwo wemerewe kuba waguramo pet food, ibyo kurya by'amatungo. Ikindi ntabwo wemerewe kuba waguramo hot prepared food, ya delivery hato na hato, ibya byo kurya byamaze gutekwa cyangwa biri ready to eat nko mu restaurant cyangwa se mu isoko. Gusa hari state zimwe na zimwe zigiye zifite ama restaurant meal program ku bantu bafite conditions zidasanzwe. Urugero nk'abageze mu za bukuru, abamugaye cyangwa se aba homeless badafite aho kuba. Muri ano mafaranga ntabwo wemerewe ko waguramo amavuta yo gutwara imodoka, urugero nka essence. Ntiwemerewe ko waguramo amavitamine. Mu magambo make, ano mafaranga ya EBT card agenewe gusa ibyo kurya wahatekera mu rugo cyangwa se wahaho ukaza gutegurira mu rugo. Ntabwo agenewe ibyo kwishimisha nk'inzoga n'itabi. Ni byinshi twavuga kuri no program, ariko birashoboka ko ufite nk'ikibazo ushobora kwandika muri comment section cyangwa se ukaba wakwegera umukozi wa SNAP muri state uherereyemo, yagufasha kurushaho. Ndabashimiye kuba mukurikira Storyteller Rwanda.
mwibuke gukanda subscribe kugira ngo mukomeze kubana natwe mu makuru mashya adufasha mu buzima bwacu bwa buri munsi.